Rero waje kunsura, ariko Wumva njyewe ndabyishimiye. Umva, ku ishuri rwose ubona ko wenda animateur ntago. Ndabyishimiye, ariko ikintu nshaka, urabona iki kigo cyacu kirimo udushyamba. Tubikore. Ibyo dukora? Niyo tubikore bya bindi twavuganye. Njya kugenda nakubwiye ngo iki? Kuza kugenda noneho. Nshaka kunsugiranya. Tujura. Nyine tubikore nyine tu. Nareba narihanganye, abahungu baba bankunze banshegeye nk'abihorera, ariko ni wowe nyine mba nshaka. Wabaye na mwiza, chéri. Kariya ni akarabo umpaye, uri mu biki? Umva se, teacher aribona ko uri kutureba nyine. Ntawe uhari, iri shyamba narijemo mbizi neza ko. Kandi wambaye ikariso. Nta kariso irimo, warebye ubona irimo? Bizi se? Nyine ngwino urebe. Genda. Ariko bikore.